harya nitwiganye icyongereza hahandi? Yego cyane rwose. Okay, how are you? Muzuri you? Sha, ubwenge uracyafite bwa bundi bw'ubugoryi, nta cyahindutse kuva na kera. Iyo umuntu akubaje ngo how are you, uramusubiza ngo I am fine thank you teacher, sit down. I am fucking to down. Bavuga ngo I am fine thank you teacher, sit down. Ariko se wa mugabo we kuki koko wananiye? Kukora mu ruganda rw'imigati, kuki utazanira abana imigati ngo barye? Mva mugore we ndakwiyamye. Ntunkoroge. None se yuko ukora kwa muganga kuki utajya uzana abantu bapfuye hano? Banyeshuri rero nkuko musanzwe mubimenyereye, uyu ni umunsi wo gufata amanota. Murabizi ko tuvuga mbere gusa, abandi ntitubavuga. Yego prof, ibyo turahiza aho tubwira uwa mbere. Mbere nyine ni ibisanzwe, ni Hirwa Ambasaderi, nahaguruke mu mukomera amashyi. Banyeshuri rero ndizera ko buri wese yahawe biroti yiwe, ubu mwakwitahira, tuzabonane amashuri agitangira. Ariko se Juri, njye mfite ikibazo cy'amatsiko. Ko prof yavuze ko njye nabaye wa mbere, wewe wabaye wa kangahe? Nibikureba byihorere. Ikindi umenye ko nanjye naje mu 10 ba mbere. Yewe ndumva ari sawa pe, ni baje mu 10 ba mbere, komereza aho ngaho birimo biraza. Sawa, urabiha ahubwo njye dengeze no mu rugo. Ariko buriya koko Juri yabaye wa kangahe? Ubuse byashoboka ko yaba yaje mu 10 ba mbere ra? Arabeshya ariko nzabimenya Jori, nawe se ujya ku musenyi ku mazi kurya ubuzima? Sanjye ababyeyi banjye bantembereje nyine kuko nabaye wa mbere pe, ni ibyishimo. Yewe nanjye nyine urebye, nanjye banzanye nyine kubera naje mu 10 ba mbere. Ako Jori, urimo urambwira ngo waje mu 10 ba mbere, kandi ijoro ryashize naraye numva mama arimo gukubita ngo wabaye wa nyuma. Tese kaos, urumva igihe wampereye? Genda ndakubwiye ko nabaye wa nyuma. Ko nabaye 57, hagiye amanota 28. Urumva nabaye wa nyuma? Yewe nibyo nashakaga. N'ubu ngubu reka nigendere, urabeho. Ariko yewe uzi n'ikindi, reka twire kuko ndabona Joriji yatinze kuza kurya. Ariko papa uzi n'ikindi, jya kureba urebe ko ari cyo yaba yabandi kumva ari kumenagura ibintu. Mana nyagasani we, ariko se Joro, ubu ibintu wabitewe n'iki koko? Urabona kuntu wamenaguye ibi bintu byose, ubuze amafaranga bihagaze. Niko mbwira, ibi bintu wabitewe n'iki? Yewe papa, reka nkubwire, ahubwo ngiye nshobora no kujya kwiyahura kuko ibintu nibikomeza gutya ndiyahura. Okay sawa, ngaho mbwira impamvu igiye gutuma wiyahura rero. Papa, reka nkubwire, umukobwa tumaze imyaka 3 dukundana yambajije impamvu nta sheringira, kandi ubwo namukoreye ibintu byose kugira ngo akunda nkundi. Amafaranga yose y'ishuri wampaye nayamuguremo iPhone, kandi ngiye nkoresha Nokia gatoroshye. Ubwo ngubwo rero ibyo bintu ntabwo nabyihanganira. Ugize uti ngo iki Jori? Ugize ngo iki? Sha ndakwica ntabwo unyira. Yego ni karibu injira. Niko se muko waragenzwa n'ikira? Yego murakoze, nanjye ndumwe baje gusaba akazi. Okay, so ngo 5 kandi ikoreshe vuba vuba, dore hanze abandi bashaka gusaba akazi. Murakoze, nkuko mubibona mfite mu nda hatoya, mfite ikibuno kinini, mfite mu gatuza heza nyine nkuko mubibona, kandi niteguye gukora ndetse no kubahiriza ibyo muri bunegeke byose gukora. Murakoze. Ariko Joriji mwana wanjye, ko maze gukuruka butaranyereka umukunzi wawe bimeze bite? Papa oya rwose wibimbwira. Nje naje gusanga abakobwa bo mu Rwanda bose, sinshoboye kubacunga pe, nabyihoreye. Kubacunga se? Ubwo kubacunga uri kuvuga no ushatse kuvuga iki mwana wanjye Jori? Papa, urebye gucunga abakobwa bene mu Rwanda niho gucunga ikiyaga cya Kivu. Ushobora kuba uri mucungira ku Gisenyi, abandi bahungu barimo binjira ku Kibuye. Urumva rero ibyo bintu biragoye. Allo chérie, bimeze bite se?
sha nyine urebye ni sawa nta kibazo tu. None se sheri wahuga amakuru yawe wari umerewe? Sa nyine urebye naye nyine nari ndaho tu kabisa meze neza nta kibazo. Ako se sheri ubundi ahe wanyu imvura irimo iragwara? Yego ko mana nyagasani. None se sheri amagambo mu bwaro bwazanye n'ibyondo cyangwa message mwohereje ije y'ibyondo? niko se shajore kutari kurya ibi biryo nyoko yatetse urumva bitaryoshye koko? Sha papa sinizarota nzanye umugore maze akajya ateka umuceri nabona maze gushya nkamubwira ko numva nawe ushaka wowe nshaka imyumbati. Uri kumva igishano ry'umuhungura? Papa Joni mbabarira umuhungu bitire nk'inshinga ebyiri. Ako se sheri wazaretse kunywa inzoga koko? Guhora usinda ubona ari umumaro bikumariye? Yewe sheri uzi n'ikindi nzazireka nuko nawe waretse kwiteye ibyo bintu ngo ni make up hora wisiga. Rasa sheri ibi ngibi kari byo bingera mwiza. Ubwo urumva ko nabireka rero byoroshye. Reka. Ibi nibyo bituma mba mwiza ntago nabireka. Nimba ari byo bikugera mwiza rero. Nanjye ubwo bwiza bwawe mbubona iyo nasinze we. Niko yewe wantwaye sha wabirerewe. Kariho kiriya mwiriwe neza ariko. Ibyo byihorere ahubwo mbwira niba kwa John uhazi. Kwa John hari abacuruza urwagwa se? Mva ya macuhora urambwira iby'urwagwa agenda bizi. Ariko bakeye namwe si muri abantu ye. Ariko se ubundi ko ndeba ufite ibihanga wamabyiwe. Asye ni n'urusaza. Ibyo bireke ahubwo njya tugende wenda kugezayo. Tugende ariko ntungwishe wumvise wamabyiwe. Tugende ayo ntwaye ntago yazi. Umva rero wagasaza we urakomeza kuntwara ufite amagambo angana gutyo ndakumirisha inzembe. Ariko se ubundi sha turetse ibyo bindi kumeze nk'umuntu uvuye kugurisha inka ubundi uvuye he? Iyo nzigurishije se none se ubundi si ibimasa byanjye nagurishije wa macuho we wantwaye wo kwitwa n'ikibare bikari byo ushinzwe. Yewe tugende icyo upfa nuko nkugezaho tujya amahoro. Yego nye tugende waba hano. Iki ariko se yampaye inka. Tugende ni hahandi yari kuranyishyura pe. Yampaye ariko se kuntwara byakunaniye ko numva yishwe n'amagambo yo kwitwa n'ikibare we. Erega uremere nk'intumbi ya mugiga niyo mpamvu kugutwara bigenda bigorana nyine. Asye hagaranvemo ariko uzi ko ushaka kuntura hasi wo kwitwa n'akaromba we. Akaromba na munaganise. Umva rero wagisaza we reba ari ukutwara abagenzi uzahagarike gutwara pe kuko wamara abantu. Ngo nzahagarike gutwara? Gatwarwa na Nyabarongo gatwarwa na Nyamunsi we. Suka n'agatebo. Twaragiye nge n'abandi bajama banje ku mazi mu masaha atazamanywa ku Kivu ewana twaraburije dusa nabi kabisa. Ako kandi tugiye kubona tubona umwami aramanutse n'ingabo ze. Umwami arangije ashyiraho intego aravuga ati mwese uko muri aha umuntu ni bwambuke aya mazi akagera hakurya akagaruka ndamuha ibihembo ashaka. Ushaka ndamuha inzu cyangwa amafaranga. Ewana abantu bose bari batinya mu mazi kubera habagamo ingona. Nuko kuko tugiye tubone umuntu ngo dumburi mu mazi. Abarambutsa roza ageze hakurya aragarutse. Akigera hakuno umwami aramubaza ati se ko wambutse aya mazi nguhembe iki? Twese twarumiwe umujama twagiye twumva ngo mwami mbabarira unyereke imbwa insuritse muri aya mazi. Ese yaza kuba ari wambutse ariya mazi bari gusaba umwami iki? Mbwira muri commentaire twumve. Abantu bafite online business namwe turabiyamye. Twe turambiye ibesho byanyu ngo umuntu azana amafaranga ngakamubyara andi ngo 500 akakubyara 10,000 ng'igihumbi ngo kikakubyara 100. Ibyo bintu ntitubyumva neza. Ese uwo muntu utera amafaranga inda yageze kuyangiye akoresha agakingirizo ko amafaranga yanjye atiyongera ngo ngabe menshi. Ikindi kintu ngiye nemera amafaranga y'abakire usanga byari ndahekana ugasanga ngo igihumbi ngo cyamubyariye ibihumbi 100 ibihumbi 5 ngo byamubyariye ibihumbi 500. Ese amafaranga iyo ageze wanjye kuki atabyara ndahekana nk'umubakire? Ikindi kintu mbaza abantu bakora online business, ese amafaranga ntabwo ajya byarira iwabo ko muhora muvuga ngo zana amafaranga ngo 500 kungukira 5,000 ng'igihumbi kikungukira 10,000. Ese iwanyu haba ari muri maternete y'amafaranga kugira ngo tuyazane iwanyu abone kuhabyarira? Mutubwire.
ariko se jajori ko wabuze ubundi bitabona amahoro? shanye na urebye nahisemo kwiburisha kuko naje gusanga abantu bose baranyanze muri iyi minsi, nta nshuti nkigira habe n'imwe zose zanshizeho. Yewe humura n'ubwo inshuti n'abavandimwe bakwanga bakagushyiraho bose, twebwe ufitiye amadeni tuzakomeza tukwiteho muri byose. Hanyuma musore tubwire warize? Yego narize cyane rwose. Nese wagarukiye mu wa kangahe? Yewe nagarukiye mu wa 4. Mu wa 4 primaire? Oya yewe mu wa 4 w'amashuri abanza. Yewe erega primaire ni amashuri abanza. Oya ngiye ibyo by'ibyongereza ntabwo. None suzi iki? Genzi igifaransa nicyo nize. Okay, ngaho tubwire kimwe mu gifaransa uzi. Tetwa imbesire comment ça va comment mbuzi nicyo ngicyo nize. Ese mama ikibada ni iki? Ibyo ni iki shajori? Ibyo ni iki? Ushatse kuvuga ko ibintu byose navuze wanyumvirizaga? Ibi ntabwo mbyumva rwose n'ibishoboka. Ni gute waba wataye umuco bigeze aho ngaho? Ibintu byose navuze wanyumvirizaga mbese muri make? Yego? Yego mama, ibintu byose wavuze nabyumvise, gusa nyine umbabarire nabyumvise nabishaka. Ariko mbwira ikibada ni iki? Ni inama ihuza abagore n'abakobwa yewe. None se mama iyo nama iba ryari? Yewe iba buri kwezi, ahubwo ubu nanjye niteguye kuyitabira. Morning class, nizere ko umeze neza. Hajya nde wanyibutse ibintu twarize ejo? Waramutse neza mwari, mbese urebye ejo twize ku burwayi bw'amaso. Okay, ibyo ni byiza cyane. None se jori wambwira bumwe mu burwayi bw'amaso twarize ejo? Yewe mwari, ubwo twize ejo bwose ntabwo nibuka, gusa hari ubwanjye nifite bwihariye butandukanye n'ubundi bwose. Nese sa jori ubwo burwayi bw'amaso uzi butandukanye n'ubwo nakwigishije ni ubuhe? Mbwira twumve. Yewe mwari, hari uburwayi bwo kureba itandeba, uburwayi bwo kutabona amafaranga, uburwayi bwo kutabona ijuru. Ariko se shajori kubera icyo ukunda inzoga koko? Ubu koko no mu gitondo ubyuka wasinze nta sono ufite koko? Umva wagisaza rero kankubwira, dumenye ibyawe ntukongere kungendaho. Sindi wawe ndetse sinanataha iwawe. Uri kumva? Ese ubundi kubera icyo sinda mu gitondo koko? Kuba nsinda ndamaze. Ikindi kandi nuko mfite amafaranga mba nsindiye. Ese wowe uzasinda utayafite? Aha, abana bo sinzi uko mwabaye. None se kuba ufite amafaranga nicyo gituma usinda mu gitondora? Niko se shamuze, ubu tutabeshye koko wari wabona umukene ubyutse yasinze? Ubu nkaye mu gitondo ntushobora gusinda kuko uri umukene. Ubu se wabyuka ibitondo byose wasinze ubona uri muzima koko? Tutabeshye. Ariko se dusaza tw'iki gihe mwabaye mute? Ubu urimo urambaza ngo ndi muzima, urabona napfuye? Tutabeshye. Umva muzereka nkubwire rero, ndi muzima ntago napfuye, kandi kuba nsinda ni uburenganzira bwanjye. Ndakwiyamye menye ibyawe. Turashize abana b'ubu ndumiwe. Baba we nuko mwabaye burya. Muze bimeze bite? Wabyihoreye. Sha sinzi niba ari uko mba nasinze nkabyumva nabi. Uzi kujya kumva ukumva abantu baravuze ngo abantu bararya imbwa zikwishyura. Yego nyine, none se muze we nabyo waruzira? Ngaho ujya unsuriza iyo mbwa ikwishyurira mitsingi ikakwishyura n'ipura y'ibiryo uba wariye. Ubundi se amakuru yawe? Papa wawe se waraho ko nawe namuherutsera? Yego turaho nta kibazo pe. Ahubwo natagiye kure, nagira ngo mbasabe yuko mwama umukobwa wanyu tugashyingiranwa. Nimba ari uko bimeze ibyo ni byiza nanjye ndabyemera. Ariko se wari uzi ko hari impapuro ugomba kubanza kuzuza ra? Nyine niba witeguye gushyingiranwa n'umukobwa wanjye umbwire nkubwire ibisabwa wumve niba ubyujuje, ubundi ngo umukobwa wanjye rwose. Rero niba ukeneye umukobwa wanjye bya nyabyo ndetse by'ukuri, ugomba kuzuza ibyo bipapuro kandi ukabyuzuza mu nyuguti nkuru ukoresheje ikaramu kandi ukoresheje intoki zawe. Ikibazo cya mbere kiragira giti: ese ubundi uri umukirisitu? Yego cyangwa oya? Ikibazo cya kabiri: ubundi se warize? Ufite diplome cyangwa digiri? Yego cyangwa oya?
Ikibazo cya gatatu, ubundi se uracyari imanzi cyangwa uracyari muri twa dusore twiyandagaje? Yego cyangwa oya. Ikibazo cya kane, ubundi se ufite akazi? Yego cyangwa oya. Ikibazo cya gatanu, ubundi se ufite imodoka? Yego cyangwa oya. Ikindi nshaka kukubwira rero, niba wumva hari ibibazo byakunaniye, uhaguruka ugende rwose ntiwirirwe ukomeza. Ikindi kandi niba wumva wiyizeye, umbwire dukomeze rwose nta kibazo. Njye niteguye kuguha umukobwa wanjye, nutsinda ibibazo ndi bukomeze kugenda nkubaza. Okay, komeza ngende numva ibyo urakomeza kugenda umbaza. Niba ndi bubishobore ndemera, niba ntabishobora ndahakana. Okay, ikibazo cya gatandatu, mu magambo yawe 50 cyangwa se kurenzaho, sobanura ibi byo guca inyuma uwo mwashakanye. Ikibazo cya karindwi, ndagira ngo unsobanurire ukoresheje ibishushanyo uburyo wakubahamo nyokobukwe ndetse na sobukwe bawe. Ikibazo cya munani, wenda reka tuvuge umugore wawe akwatsa amafaranga yo kujya muri salo gukoresha umusatsi we, wamusubiza iki? Ikibazo cya 9, ndagira ngo unsobanurire impamvu 10 zitera gutandukana kw'abashakanye. Icya 10, none ndagira ngo unsobanurire ijambo umugabo mwiza icyo bisobanura. Ariko rero wa mugabo we, umukobwa ari kumukosha wagira ngo ni nka nzakama. Nukureka nkubwire, ibyo bintu byose wambajije nta na kimwe nabonera igisubizo. Ibyiza ahubwo gumana umukobwa wawe. Boss nahageze. Urakire boss? Gakira ibihushu turwara amavunja. Gukira se ni ibintu byuko ugasanga byizanye ugasanga amafaranga ari ku meza. Ariko boss bifashe nabi, nge nayo ndimo nkurikiza umuco nyarwanda, aho umuntu yitsamuruka mubwira ngo urakire. Maze rero uwo muco nawe uzagenda uwuhinga iwanyu ni wera uzakugire boss. Ese shajore waje tukajya gusenga kuko urabona uzaho mu buzima budasenga? Kare ntibishoboka, sinshobora kujyayo. Sinzi ariko niba ari uko mba nasinze, rimwe na rimwe njya nkumva uri musenga ukabwira Imana ngo Mana, ngo mbabarira ngo unyibire akabanga, ngo nyereke ibyahazaza. Njiji gusa. Nimugacumuza Imana, ntabwo muzi ko kwiba ari icyaha. Restaurant tuzanye rero ni nziza, nukuri ngewe nayishimiye, wakoze cyane. Erega mwana wanjye urebye nta kiza ntagukorera. Asa ubundi Jori, ubundi ari ngewe na mama wawe ukunda nde? Yewe papa, urebye nukuri mbakunda mwese kandi mbakunda urukundo rumwe runangana. Okay, sawa. Ngaho reka tuvuge nk'ubu ngiye nko mu Buyapani, mama wakajya mu Bufaransa. Ninde wahitamo kugira ngo mujyane? Umva papa nawera, birumvikana rwose. Nahitamo kujyana na mama wanjye mu Bufaransa. Rata, ntureba ukunda mama wawe kundusha, noneho najya nabyemera. Oya papa, rwose ibyo uvuze ntabwo ari ukuri. None se reba nk'ubu ngubu nakuze nshaka kuzasura Ubufaransa. None se ubwo urumva ari gute najya mu Buyapani kandi ngiye nkunda Ubufaransa? Birumvikana cyane rwose. Sawa. Ngaho reka tuvuge ngiye mu Bufaransa. Mama wawe aba yari ujya mu Buyapani. Noneho ni ikihe gihugu wajyamo? Ariko papa nawe rwose jya urekera gukomeza kwigira nk'umwana. None se ubwo urumva ari ikihe kindi najyamo nyine? Najya mu Buyapani. Aha, sawa ntureba. None se kuki nyine uvuze ko wasura Ubuyapani kandi ari mama yaba yagiye, kandi ukaba wambwiye ko ukunda Ubufaransa, kuki utaguma mu Bufaransa ngo tugumane? Ariko papa nawe rwose komeze kwigira nk'umwana. None se nyine ubwo urumva naguma mu Bufaransa kandi naba narabusuye, ubwo nyine najya mu Buyapani kuko icyo gihugu naba ntaragisura na rimwe. Rukundo nawe wahageze ni karibu kabisa. Shade nyine nanjye ubu ngubu natangiye butike, ndimo ndacuruza kugira ngo ndebe ko hari aho nakwigeze. Yewe ibyo bubiretse, ahabwo mbwira kubera iki boss watita ku bakiriya? Dore yirirwa ku matelefone ahamagara yivugishwa ubugambo bwinshi, ni ukubera iki? Yewe uri mukuri, boss wanjye nuko ateye, nuko yirirwa ku matelefoni, ntajya yita ku bakiriya, mbese nuko yatubereye. Sawa, reka nanjye mpite nigendera. Utanamahiye se? Oya sha wikora iryo kosa no kuri genda umpane. Niko sha Jori, va hano mu biro byanjye nonaha, ndagukeneye kagiye vuba vuba.
boss none se byaba ari amahirwe uranshakira amahoro? ndavuze ngo vana mu biro byanjye nonaha. Yego boss nahageze, niki mwanshakiraga? Niko sha Mucyo, nahoze kare nkureba uri munajya impaka nturiya mukiriya, kandi nakubwiye ko ibyo umukiriya avuga byose biba ari ukuri. Wanyumvishe neza? Yego boss, ariko ndi kumva mfite n'ubwoba. Urumva ufite ubwoba? Noneho se uyu munsi hari ikosa rindi ribi mwakoze mukaba mutarimbwiye? Oya boss, mbese urebye umunsi nta mafuti menshi twigeze dukora. Okay, sawa, reka ibyo tubireke. Ahubwo mbwira, niki we nuriya mukiriya mwarimo urimo murajyaho impaka? Boss nukuri nge ntago njyayo impaka n'abakiriya kuko nzi ko ibyo bavuga iteka ryose bari mu kuri. Nyine urebye yararimo ambwira ngo boss wanjye ni ikigoryi, ni igicucu, ibintu nk'ibyo nyine. Ye? Reka sha, urumva uriya mushenzi koko? Kandi boss koko urebye ibyo umukiriya avuga iteka ryose biba ari ukuri. None se ubundi turetse kujya kure y'ibintu, ubundi we wamushubije ngo iki? Boss, ye namubwiye ko ari mukuri. No, ntabwo ibi nabyo. Ariko se man, ubu koko ibi byose ni ngiye byaremewe koko mana? Ariko se ubundi shajori, ko nde wamanjiri we, uyu munsi byakugendekeye bite? Sha, ndeka sha pete, uyu munsi giye rwose ntabwo ubizi ibintu byambayeho rwose, nagahoma mu maso nabikubwira. Ye? Ariko se sha jori, ko mbizi ko nsanzwe nzi ko turi inshuti, uyu munsi ibintu ushaka kumpisha noneho yaba ari ay'amabanga nyabaki? Umva reka nkubwire uko ndeba burangiye mfite sheri. Afite imyaka 18, ngiye nkagira 16. Akoresha iPhone mu gihe ngiye nkoresha Nokia gatoroshi. Mana nyagasani, ibintu ntabwo byumvikana. Impamvu namuguriye telefone rero buriya no kubera ko mukunda cyane. Sha mwohereza miti y'ibihumbi 2 buri munsi, ariko ntashobora n'umunsi umwe kumpamagara. Gusa w'ikintu akora ni ukumbipa gusa. Ahubwo se sha uzi n'ikindi, buri gihe tugiye muri restaurant mugurira wayini, mugurira inkoko, imiceri, amafiriti. Gusa ikibabaje ngewe ninywera agacupa k'amazi nkahekenya n'ubunyobwa. Ikibabaje umunsi umwe namuguriye miti y'ibihumbi 3 sha, arangije ahamagara undi mugabo amubwira ko amukunda cyane, yifuza ko banabana. Turi kumwe namubajije uwo bari kuvugana, uzi kuntu yambwiye? Yarambwiye shango arimo yikinira, kandi ubwo nta na rimwe aransura mu rugo, nanjye ntajya yemera ko musuriwe mu rugo. Ye? Ngo iki? Sha niyo nshatse kandi ubwo no kumuhobera arantontomera akambwira nabi cyane, dore nk'ubu ngubu ijoro ryaraye rishize yankubise iki ngo nuko muhobeye na namusoni. Ariko jori uzi n'ikindi, reka nkubwira uramutse wongeye kunkwaraho byaba bibi. Yego ndabyumva muto, ariko ubundi urabizi ko ngukunda nk'uko Kristo akunda itorero. Hey, ibyo birakureba. None rero nk'inshuti yanjye ndagira ngo ngire inama, nkora iki? Njye mugurira miti y'ibihumbi 5 ku munsi, cyangwa nzamugurire iPhone ya miliyoni nibwo azankunda kurushaho? Yewe ku bibazo byawe ngenda yamanitse pe. Umva reka nkubwire, ngewe icyo nzi cy'uriya mukobwa arankunda pe cyane, ndetse ahubwo nuko abashaka kwijisha kugira ngo atagaragaza ko ankunda. Ngwiki? Ariko ubundi uzi ko wasaze? Uzi ko nta mukobwa umwirukaho ukagira ngo ntinka uzakama? Urakaza neza mu rubanza, nutsinda urajya mu ijuru. Tangira uvuga amazina yawe. Njye nitwa Mugisha,
ariko icyaka we, icyaka sha, ndayireba ipfundikiye. ceceka ntiwongere gusakuza. Ngaha mutubwire amategeko n'amabwiriza yubahirizwa hano. Niba ari uguceceka njye naceceka namara n'umunsi wose ntavuze. Icyo usabwa ni uguceceka gusa, kuko ubu ngubu amagambo yawe ntabwo agikenewe. None ubwo hakenewe iki? Hakenewe ibikorwa se mbimenye? Ceceka, urubanza rwatangiye. Icyaha cya mbere ushinjwa ni ubusinzi bukabije. Icyaha uracyemera cyangwa ntacyo wemera? Reka ntabwo rwose icyo ari icyaha. Ntibishoboka, ntabwo icyo ari icyaha. Icyaha cya mbere kiraguhamye. Mbaye reka nkubwire, icyo ngicyo ntabwo ari icyaha, kuko buriya gusinda ntabwo ari icyaha. Iyo umuntu asinze arasinzira, kandi iyo asinziriye nta cyaha akora. Ubwo rero icyo ngicyo ntabwo ari icyaha. Ceceka, ibyo uvuga byose cyaha cyaguhamye. Ariko wa mugabo, umenya uri umutindi, kuko ndi ufite n'amarere menshi cyane. Ceceka, ahubwo nsubiza iki kibazo. Ubundi warabatijwe cyangwa ntiwabatijwe? Indi ubatizwa? None se ubwo ngubwo wundebye ubundi ko kurabona ameze nk'umuntu wabatijwe? Subiza nawe, ubu urabona nabatijwe cyangwa se nabatijwe? Subiza ibyo nkubajije, windira umwanya. Umva, niba ndi kukurira umwanya wihangane nanjye nzaguha uwanjye wundi. Wa mugabo we, nukomeza kumbwira ibitakureba turakunaga mu muro twabanje kugukubita. Subiza ibyo nakubajije, wimbwira ibitakureba. Okay, noneho niba bitandeba reka wowe bikurebe. Ushaka ndamuha inzu cyangwa amafaranga? Icyo usabwa gusa ni ukanda subscribe kuri iyi channel.